ukoresheje buriya 50% y'abantu bari nyuma y'umuvetro barabitekereza rwose kuko nuko ngo ibyabaye 2023 bituma abantu bagira icyizere half yabara abantu kuko ariko byacaga hano bigaca kwa Kayibanda bigaca kwa Perodi bigagenda bikajya muri Kongo muri Kongo bari abayubakaga bose niriya Kongo bose yariya chemin de fer yaguyemo abakongura 30,000 nta numwe wahembwaga hariya n'ibintu batubeshya ngo batwubakiye imihanda imihanda niyo bari bayikeneye gusumba twebwe ariko abasokuruza bacu bakoraga iriya mihanda badahembwa izira konfuru ubona izo leta zidafashe hari igitabo maze iminsi isoma mbonye vuba cyitwa Le Livre Noir d'Oseya biriya zira konfuru nibo baziremaga abo ba Magrivi bose nibo babaremaga noneho ngiye noneho reka nkubwire nari muri Centrafrique mu minsi yashize nahamaze amezi 6 suje turabifuriza kugira ibihe byiza reka twizere ko aho mudukurikiye muherereye muri amahoro munsi dufite ikiganiro kidasanzwe hano kuri chaîne yacu turi kumwe na Dr. Rusa Bagirisha ariko ku rundi ruhande turi kumwe n'umukunzi wacu uri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika Dr. Haramutse neza mwamutse na mahoro saba namwe mwatwibwira mwiriwe neza mukomere nanjye nitwa Benjamin Ngarambe nkaba ndi muri Leta Zunze za Amerika muri Leta Texas amaro y'Imana bane namwe yego Ngarambe Dr. Rusa watubwiye ko wifuza kuganira nawe arahari rero ubu turamufite watangira muganiriza ibyo wifuza ko muganira yes Dr. Rusa ndamukurikira manje namusuhuza Dr. Namahoro ni amahoro merci mani shimwe ko kuba ngiye kuganira nawe ndi umukunzi wawe nakurikirana ibyo uganira n'ibyo ukora n'imirimo yawe yo kuri social media bien sûr kuko isanzwe ntabwo tuba tuyizi cyane cyane manje nagusuhuza kandi mushimira umwete ushyira cyane muri Pan-Africanism murakoze cyane Benoît noneho hari ikiganiro wakoze ku mitwe yo muri Congo uvuga uburyo ivuka n'abayitezana bo hanyuma haboneka abagutera amabuye batari bake batabyumvise neza kandi sinko bose babyumva kimwe nawe kuko ni wese afite uko yumva ibintu ariko ku ruhande rwanjye uruhande rumwe na babazwa nuko baguteye amabuye kuko yukundi umuntu rimwe na rimwe hari igihe burimo hakajyamo na emotion amba ku rundi ruhande nabona none wabumva nereso yabo so none doctor oui yewe naje nk'umuntu ushaka kukunganira si ntabazo byinshi wenda nkubaza ngo naje nje nshaka kukunganira ku mitwe yo muri Congo nibe yitera ko wavuze ko iterwa na Monesco yego kandi mu by'ukuri ntago agiye kure y'ukuri rwose gusa ko nanone Monesco ngiye nyiha porosa nkeya gutera iyo mitwe kuko niko mbibona navukiye muri Congo i Masisi mvayo mu 1997 yamaze kwa munani na mbere yuko Monesco igera muri Congo hari imitwe yitwa abakombata hariho Shenge Hunde hariho Magirivi ngira ngo urabizi wabaga muri Congo kigengera ngo yego niho mu mitwe yatangiye kera ariko bitewe n'uko hariho ubuyobozi wenda budafashe nabwo ariko politike yabwo
isa nkaho yashyize ibintu muri muri kao nta wenyagambura nta no gumuka ari gukena nta ntagari cy'ubungu none angaha abantu babonaga kariyo mahoro bakwiye kuba bafite hanyuma ntibabona ibibazo biri kuko tugendeye ku mihanda n'amashuri ibyo abantu bose amashuri ahari imihanda ihari yubatswe n'abakoloni nta muhanda n'umwe wo kugana leta ya Zaire cyangwa Congo bivuze ngo ibibazo byahozeho 30 ku ijana monesco bigera mu ruhari ariko 70 ku ijana abakongo bantu bwabo bakagera mu ruhari zinawe ntibariko urakoze cyane reka ngo usubize rero biriya monesco ntabwo monesco ijeje ubundi ni kubibaza monesco ihari kuva kera itari monesco iriya mihanda uvuga ngo yubatswe n'abakoloni nta mukoloni wubatse umuhanda muri congo bariya bayubakaga bose n'iriya congo bose yariya chemin de fer yaguyemo abakongo 30,000 nta n'umwe wahembwaga hariya n'ibintu batubeshya ngo batwubakiye imihanda imihanda nino bari bayikeneye gusumba twebwe ariko abasokuruza bacu bakoraga iriya mihanda badahembwa izo ziriya konfuri ubona izo leta zidafashe hari igitabo maze iminsi isoma mbonye vuba cyitwa le livre noir de syria biriya ziriya konfuri nibo baziremaga abo ba magrivi bose nibo babaremaga noneho njyewe noneho reka nkubwire nari muri centrafrique mu minsi yashize nahamaze amezi 6 muri 2019 hari ikintu kimeze nka monesco hari metier de la paix okay bo bafataga bajya kuko centrafrique ifite population ntoya ntiwabona imitwe irwanya leta nk'iriya muri congo ngo ubone benshi bajya kubakura muri chad kuko nizo gahunda zabo none se yitwa metier de la paix benoit na umbwire imaze imyaka 22 hari ngarambe imaze imyaka 22 hari urumva ngarambe bariya none ukuntu tuguma tubita le metier de la paix kumva hari sense bifite mu by'ukuri urabona wowe hari ibintu byinshi ubuzi wasomye ibitabo byinshi uri muri abanyafurika bake basoma ibitabo k'abanyafurika benshi bavuga ngo urije umunyafurika ashyira mu gitabo twe tubona ibya yuruyuru inshuro nyinshi niyo mpamvu uvuga igitekerezo cyawe ntagutera amabuye ariko mu by'ukuri ibyo uvuga ibyinshi ufite fagite kuko ibyinshi babyihishe mu bitabo akenshi wowe hari n'ibyo nabonye rwose nari mvuze imbizi ni umwana muto nyine mbibona biri aho ariko mu by'ukuri source yabyo ntawe ari uyizi reka mbikubwire ingarambe biriya bya magrivi source yabyo ni IDC international democratic chrétien yo muri belgique yacaga mu rwanda ikajya muri congo ni IDC ntabwo ari abakongore ntabwo ari abanyarwanda ariko byacaga hano bigaca kwa Kayibanda bigaca kwa Perudi bikagenda bikajya muri Congo tugasubiranamo tukaryana twibwe noneho rero monesco urayire monesco nuko ari izina yaje kuramforsa biriya ni ibintu bya kera niyo gahunda yabo amakonfuri yo muri afurika yose si ayacu ino no centrafrique ho nagiye no kuri terrain twabafashe batanga amafaranga babaha n'imbunda yego afurika we ibyo uvuga rero ni ukuri ndwaye pole cyane ku bantu baguteye amabuye merci kuko ntabwo mwabyumva kimwe kubera goye ko kuba ufata umuntu uri mu nkambi watwikiwe amazu umaze imyaka 30 mu nkambi se ufite ababyeyi murenge batariho nabo iyo uvise uvuge nk'ibyo hari igihe atakumva azira emosiyo cyangwa n'ibyo abona aho ashaka yumve ibyo akeneye kumva ariko atariko kuri c'est ça ariko mu by'ukuri yewe ku ruhande rwanjye abanyafurika
Afurika tubitiza umurindi ako mugani wawe turabizanirwa tukamira bunguri tudakanje. C'est ça, tugasubiranamo tukangana kandi niyo objectif yawe. Tukamarana ubugerageza zuba bw'isi bikagumya bikaduprofita kuko ntibikeneye ko abantu bagira. Urebye ukibona kuvuga rucya kiganiro. Nase natekereza Kongo ifite ubukungu buri mu butaka bwinshi ariko abo bambere kenya nanone muri Afurika abantu bagwa amavunja na bwaki. Leta natekereza tuzima sinyuma natekereza kuri uriya mugabo muri Tanzania uhetse kwitaba Imana Magufuli Imana muri uko ridashira. Magufuli ni urugero Magufuli ibintu yakoze yagiyeho asanga ubukungu mu butaka bw'iwabo babugera kubutunganyiriza hanze ahindura strategi. Kwaza kubitunganyiza mu gihugu ariko yaranzwe bikomeye bamugira igicibwa mu banyaburayi nyine kuko bantu bakazanye impinduka kandi koko yarazizanye kuko iyo bitunganyijwe mu gihugu bitanga akazi bikagenda bitunganya kandi abantu bose babonye akazi nabo baprofite imisoro ikinjira neza bayikontorora neza. Wagira muri Congo ukabona igihugu cyabaye cyabuze umutabazi none doctor kuko nk'umuntu ufite ubunararibonye ubona Kongo yakira ite mu buhe buryo mbo Kongo gukira si Kongo gusa burya iyo bavuze Kongo ujye umenya ko ari Afurika yose umenye yuko no muri politika yacu ya panafricanisme tudafite Kongo ntitwa dufite Afurika Kongo ni gashete ntitwa dufite Afurika tudafite Kongo Kongo ishobora gukira idacukuye nari yamabuye reka ngubwire nguhe urugero mperuka no muri Kongo nari kishase jeundi bafite 80 millions d'hectares de terres arables bashobora gutunga miliyari 3 z'abantu ku biryo ariko be importe ibiryo batipansa miliyari z'amadolari zigera kurenye buri mwaka urumva rero Kongo siyo abo bantu Afurika ntabwo Kongo twagombye kuyiharira ibibazo twagombye kujya hamwe twebwe nk'abavandimwe tugakemura ibibazo bya Kongo tutabona iki gihugu ngo harimo umupaka ngo harimo iki tukakemura ikibazo cya Kongo tutamenya amaraso kuko ikibazo cya Kongo ni icyacu Yes, c'est ça. Congo ni gashete. Nkuko na Comora di France Fano. Congo ni gashete. Ari cyo ituma abazungu bayijyaho cyane bafite ubwoba Congo ihana imbibi n'ibihugu 9 ifunguye imipaka Afurika ibaye imwe burundu. Leva muri Centrafrique yigeze kuba umuperezida twaga Bartremi Boganda muri 1958 aravuga ati Centrafrique ni kure y'imipaka ati ni umutima wa Afurika Afurika yose igendereho yabivuze muri 1958 bamwe abafaransa bamwica muri 1959 kuko babonaga ko avuze ikintu nyine kibatera ubwoba Centrafrique niba ikuye imipaka ni ukuba bera igihugu kimwe na Chad na Cameroon na Brazil na Sudani uko abanyafurika tu nimwe na rimwe tujya tureba yaba twagiraga benshi bameze nkawe ariho nizo zizazagiraho tukazagiraho vuba ariko umuhate ushyiramo hariya n'abandi bazaza bakakumva wenda oya nkunze ko ugumana icyizere humura bizagira turabakeneye nkamwe benshi noneho dusubiye kuri M23 rero nabonye wayivuzeho abantu bari bagushitanye narabibonye ibyo wavuze kuri M23 c'est tout à fait normal ariko ndacyakomeza kukwihanganisha mabuye watewe toute la vérité n'est pas bonne à dire niko bavuze abafaransa wewe M23
ni nka wa muntu w'ijisho rimwe ugira mu mpumyi akaba umuyobozi cyangwa se bagira n'umwe w'ukutabona sesa none iyo yivuzeho rero mu by'ukuri twese niko tubiba tubibona tubirebera hejuru kuko ibyo banditse biri mu mitabo ntabwo tubizi tubona ko irengera abantu noneho umuntu umaze imyaka mu nkambi nk'uko nabivuze umuntu uri muri Congo ubayeho imyaka igana kuriya adahinga kandi ari ku murima wahora yirukanka iyo umuntu aje ngo kumutabara nubwo yaba amubeshye amubona nk'umucunguzi rero wagira icyo umuvugaho kitajyanye n'uko ashaka kumwumva niwe uhura n'ayo mabuye n'imijugujugu exact ariko nanone kandi komeza wihangane kuko emuvetera turabakunda ni abacu tugize amahirwe bagira icyo bageza kuri leta cyangwa se bakagira icyo bageraho abantu bagataha bakajya kurwanira iwabo ntuzi ko kurwara n'ubundi ndwara izakira kera biragoye ariko nanone kandi komeza wihangane kera muri 2013 nari hafi yayo pe turi kumwe nanjye ntekereza nk'uko nka kuriya mbona ko tushobora gukemura ibibazo nyuma igihe basubiranagamo alo igihe basubiranagamo ni naho gihe sinabyumvise bituma mpindura mbabwira nti tureke ibyo ngibyo ikira kibazo cy'abantu bacu bari mu nkambi turebe ukundi twagikemura ariko naho ubundi turarwana bariyongera ahubwo kandi ntacyo tugeraho mbonye basubiranyemo kuriya navuye muri Congo 2015 none bishobora kuba naragize traumatisme basubiriye ibi ngibi nahise mbona ko bizaba nka kwa kundi kuko twahambye abantu benshi harimo n'abakozi banjye bapfiriyemo ibyo bintu rero watekereje buriya 50% ku ijana y'abantu bari inyuma y'umuvetura barabitekereza rwose kuko nuvuga ngo ibyabaye 2013 bituma abantu bagira icyizere hafi yabara abantu kuko nta kitwizeza kuko ibyabaye mbere tutakuzaga bitaba n'uyu munsi wa none si sa tukabakunda ariko ku rundi ruhande tukiretira wibaza ngo igituma abantu bagenda bakagera iyo bagera nyuma bakaba bagasubira inyuma nta masezerano basinye abandi babasinyiye bagiye batagiyeyo iyo mizo ngo izo mbaraga ziba pushing abantu bapfuye bakaba basubira inyuma hose bareke biteye agahinda rwose izo mbaraga ziba ari inyuma ni nazo zabakuye muri Goma nyine 2013 c'est ça ukibaza amaherezo azaba yahe bigatuma abantu ni abacu turabashyigikiye ariko ku rundi ruhande eske ibyo barimo koko batubwira ni ko ukuri murakibaza kabiri politika yabo naba bari inyuma babafasha ko of course ntabwo umuntu yaba atagira umufasha ariko nanone abantu babafasha izo za mbaraga ziri hejuru tutazi z'aba bantu nyine uvuga abazungu nyine bagenda bakabasunika aho ati we muri kiyaho ntacyo turi kuvuga tubaho uko mugenda isaha n'isaha bashaka bavuga ngo murekere aho musubire muri sabyinyo nk'uko babivuga kandi basubirayo ntuzayibona se ubwo rero hari ibyo bivuga nyine emosiyo zikaza abantu bakabyumva nabi rimwe na rimwe tukabona uwakozwe akaducunguye atagihari abantu bakiheba ariko ukuri kuzahora ari ukuri kandi yaba wari ufite abandi benshi nawe bakagenda batwigisha muri afurika tukagira afurika tukayihuza umunsi umwe bikunde ariko komereza kandi ndagushimira cyane imbaraga zawe murakoze imana yonyine izajya ikomereza intambwe merci murakoze cyane naho ubundi nijya njya gusa njya ngo nkunganire cyangwa se mutere kuraje kuko abantu benshi bakoze siporo n'umutari kuba gutera amabuye ariko ntabwo ari bose buriya hari benshi bagukunda kandi bumva ibyo uvuga baba bacecetse hari abakuri inyuma n'ubwo wenda baba bari kure ariko ku mutima muba muri hamwe merci urebye nicyo kandi ni ukuri nakandi n'ijambo na Primo Media yiwe ndabashimiye cyane nawe arakumva imana ibahe umugisha rwose merci karame ngarambe
kuzasarurwa n'abantu. Urakoze cyane. Sawa sawa murakoze. Yego umunsi mwiza. Yego namwe. Ya doctor. Amwumvise ngarambe. Ndumva nta kibazo ariko. Aranyumva. Ngarambe ni kuri cya kiganiro twari twakoze. Ubushize bamwe bavuga bati bavuze nyine nabi tiramitwe uti batica abantu noneho uti nuko nta bawe barimo ngira ngo urabyibuka kandi bose ari abanye abanyafurika se ya twasoreza cyangwa hari ikintu ufite wakongeraho ku kiganiro mugiranye gitoya ya numva ikishimije nuko abanyafurika bo hanze baguma batibagirwa Afurika yabo nta kindi ya nakoze cyane namwe badukurikiye n'undi wakwifuza kuzagira inyunganizi n'ibibazo wabaza Dr. Rusa Dr. hari ikibazo ntibiteguye kuba wa nabasubiza rwose nta kibazo ya nakoze cyane dushimire na ngaramba ariko da